Yesi ni repubulika zimwe ni data ukundwa n'Imana uri hose Imana iguhe umugisha kandi ikwishimire ibyo ukora byose bigende neza gatanuku kandi imigisha Imana itanga ikomeze yigundagazeho wowe wakanze kuri buto y'umutuku ukibukana akazogera ka mbere ubundi ukajya uwa mbere ku makuru tukugezaho tugiye kugaruka ku makuru ari kuvuga ko Bamporiki Edouard uno mugabo ngo agiye kurekurwa ni amakuru ari kugenda acicikana ku mbuga nkoranyambaga aho dukesha ikinyamakuru amakuru mpamo cyemeza ko uyu Bamporiki Edouard yasabiwe imbabazi na bamwe mu bantu benshi cyane bakomeye mu gihugu cy'u Rwanda bavuga ko isomo niba ari isomo yari aribonye rero bikavuga ko uyu Bamporiki Edouard ngo ari gusaba imbabazi rwose yivuye inyuma avuga ati gereza habo twagiye tuyijyanamo bararekuwe barimo Titi Brown nubwo biri kugenda bivugwa ko agomba gusubizwa muri gereza ariko Imana irakomeza imurinde nk'uko benshi bagenda bamusengera bavuga bati Imana izakora ibishoboka byose uno musore ntasubire muri gereza kuko yaba ari ubuzima bubi cyane yakomeje kugenda ajyamo ni nyuma rero y'ibikomeje kugenda bivugwa ko perezida nyakubahwa Paul Kagame ngo yaba agiye kuba yakora ibyo nakwita nko gutungurana kuko murabizi y'amatora yegereje nyakubahwa Paul Kagame atanga imbabazi buri muntu wese ufunze akarekurwa rero binavugwa ko nyakubahwa Paul Kagame mu mbabazi azatanga bizatuma n'uyu mugabo afungurwa ariko we ngo ashobora no gufungurwa mbere y'uko batanga imbabazi byaba ari byiza cyane rero kuri uyu mugabo Bamporiki Edouard ndetse byaba ari ibyishimo kuri we kuko yaba agiye kurekurwa mu gihe abantu benshi batekereza ko nawe yaza akarya noheri nk'abandi n'ubunani rero byaba ari byiza kuri uyu Bamporiki Edouard ariko benshi bateye kuki yahemutse kandi yari afite akazi keza kuba minisitiri ni ibintu biba bitoroshye kuba umuntu ukomeye mu gihugu cy'u Rwanda warangiza ukarengaho ni handi bajya baca umugani ngo akamenya ko kati sinzi ukuntu babica ariko hari umugani bajya baca ndabibagiwe nimwibuka ndababwira ariko nanone uyu Bamporiki yakoze byiza byinshi ariko agiye kwiyanduza akora ikintu abantu benshi batatekerezaga Imana yamukuye mu buzima bubi ni umuhungu wakuriye mu buzima bubi murabyibuka neza mu mateka y'umugabo ko nigeze kubagezaho n'umugabo yakuze mu bukene buteye ubwoba ndetse wagenda akura yishakira ubuzima ni ko kuvuga aterekanye n'amafilimi akina amakinamico rita de murabyibuka mu runana akina ahantu henshi hatandukanye ibijyanye n'ibikinamico n'amafilimi asanzwe akina ndetse no gutegura inama runaka gususurutsa abantu mu bukwe nta kintu na kimwe atakoraga rero aza gutungurana haza kugaragara uyu n'umugabo rwose ari kugenda aba umuntu ukomeye mu gihugu cy'u Rwanda nyakubahwa Paul Kagame amushinga ibijyanye no kuba umuyobozi ukomeye mu gihugu cy'u Rwanda ba minisitiri abantu benshi bati Bamporiki Edouard Imana yamutunze inkoni pe atuno Bamporiki abaye minisitiri bamwe baranatungurwa aterekareka Bamporiki rwose ajya ahora ayobora ahembwa mushahara utubutse urebe ukuntu abantu ari abantu sinzi ukuntu kunyurwa biragoye Bamporiki Edouard atangira kugwiza inote koko byavugaga ko aho ngaho yari ageze ku rwego rwo guhembwa miliyoni 5,500,000 ku kwezi ayo mafaranga kuyabona ari umuntu w'umukene ushobora no gusara uyu Bamporiki nawe yabonye rero atangira gusara koko atangira kujya mu itangazamakuru ati njyewe tindakaze mfite miliyari njye ndi umwe mu banyarwanda batunze miliyari zirenga ebyiri uyu Bamporiki atangira kwikina bamwe bati ese izo miliyari yaba arazikuye umuntu uhembwa miliyoni 5 nta n'imyaka ibiri aramara ku buyobozi atangiye kwigamba ngo afite miliyari 5 buriya Bamporiki niwe ubikozeho mubyibuke neza n'umugabo niwe ubikozeho niba yaratangiye kwikina ngo afite miliyari 5 izo miliyari 5 ni bwoko ki ziragiye ziraganisha iki bamwe bati rero uyu mugabo niwe ubikozeho niba yaratangaje ko afite miliyari 5 mu gihe nta gihe kinini yari amaze ku buyobozi avuga ati se izo miliyari 5 barazikuye muri filime yakinaga abantu birabacanga niko guperereza rero bakamenya ko uyu Bamporiki Edouard rwose
hari ukuntu yagendaga anyereza umusoro, anyereza ubutunzi bw'igihugu, baza kumuvumbura gutyo, ugasanga ni uko yabigenzaga rwose, aza gufungwa, afungirwa mu rugo, mubyibuka amateka yo gufungwa, nyuma yo gufungirwa mu rugo babona mu rugo ntibikunze, bamujyana i Mageragere nk'abandi. Ariko uyu Bamporiki, imbabazi yakomeje kugenda zisaba Abanyarwanda muri rusange, aho yagiraga ati nyabuna nsabye imbabazi nivuye inyuma, nsabye imbabazi mbikuye ku mutima, buri munyarwanda wese ava akagera ati mumfashe mumbabarire, mumpe kuba natuza, ndetse muri njyewe numve ko nicaye nasabye imbabazi mwana zimpaye, kuko ndumva ndemerewe bikomeye. Ati ariko imbabazi ni muzimpa, birampa gutuza, birampa umutima utekanye, ndetse no gushaka icyatuma nongera kumva ko mfite aho mpagaze kandi mushyigikiye mu buryo bugaragara. Uyu Bamporiki Edouard rero, nyuma y'uko atangaje amagambo ameze atyo ndetse no gushaka ibisubizo, byagiye bigaragaza ko uno mugabo uko byagenda kose, aho yaca ndetse n'aho yajya, icyo ashaka ari ukuba yaba umuyobozi kandi ari kugenda bishyikira. Bamwe bati rero uyu Bamporiki Edouard birasaba imbaraga zidasanzwe kugira ngo yicare ku mwanya w'ubuyobozi, birasaba kuba yarabanje kuba yakoreye ibishoboka byose kugira ngo yerekane ko yahindutse koko, yerekane ko yasabye imbabazi abikwiye. Ndetse Bamporiki agifungwa yahise atata muri baruwa ndende rwose arayandika, asaba imbabazi umunyarwanda aho ava akagera ati narahemutse ariko ntibizongere. Na n'ubu rero hari amakuru dukesha ikinyamakuru, ibinyamakuru bitandukanye byandika mu Rwanda ati Bamporiki Edouard, hari amakuru yo kuvuga ko nyakubahwa Paul Kagame agiye kumuha imbabazi, kubera ko ari umuntu ukomeye. Murabizi neza ko uno mugabo kugira ngo abe yaba umuyobozi ukomeye mu gihugu cy'u Rwanda, nuko byagiye bigirwamo uruhare na nyakubahwa Paul Kagame kugira ngo amuzamure, nawe yumve uburyo amafaranga aryoha ndetse n'ubutegetsi buryoha pe. Kuko Bamporiki Edouard ni umuntu uzi ubwenge, wize, waminuje, ikijyanye n'amashuri rwose n'ubwenge muri we si ibintu ashakisha. Ariko nanone ukibaza uti se ubwenge bumushuka kuba yakora ibyo abantu batemera bituma afungwa, n'ubwenge nyabake? Ubwenge ni ubwenge, ariko nanone kugira ubwenge butuma akora ibyo abantu badatekereza nabwo nta bwenge burimo. Bamusaba rero kumanza kwitekerezaho, kumanza gufata ibyemezo muri we n'umutima we, ndetse kuba yaragiriwe ubuntu akabona amafaranga menshi yarangiza akajya kubyigamba nibyo bimukozeho. Ese ubu ngubu ayo mamiliyoni aracyaya afite? Ariko ari byo abantu benshi bibaza. Uyu Bamporiki amamiliyoni yiratanaga ati rwose mfite amamiliyoni n'amamiliyari, ubu umuryango utunzwe n'iki? Ni ibyo gusengerwa, nta muntu n'umwe akwifuriza kujya muri gereza, kuko gereza si ikintu, gereza si ibintu wakwifuza rwose. Ariko iyo Imana iguhaye ugashaka kuzana no gushaka ibya mirenge, ugatangira ukihanura ku bakene, nanone ni ikibazo gikomeye. Niyo mpamvu basabye Bamporiki Edouard kuba yacisha bugufi, mu gihe abonye agafaranga ntajye mu itangazamakuru. Itangazamakuru ni ryiza kandi rikaba ribi, ari gushyira hanze igihe kimwe na kimwe rwose ugasanga ibintu bikubayeho si byiza. Nibyo Bamporiki Edouard rero yahuye nabyo, aho uyu mugabo rwose yagiye mu itangazamakuru ajya kwigamba ko atunze amamiliyari n'amamiliyari, kandi ibyo bintu ntabwo ubikora ushatse kugaragaza kwiyemera no kugaragaza ubutunzi ufite. Buriya ntabwo ari ikintu umuntu yakwiratana, kuko hari benshi baba barabibuze. Buriya atakufite amamiliyari, hari n'uwabuze ibihumbi icumi byo kurya amaze iminsi, birabwirirwa. Urumva rero iyo ni imico itari myiza. Ariko Bamporiki nawe yamaze kuyibona, niko gusaba imbabazi rero rwose, avuga ati byambereye ibi, ariko ngomba gushakira igisubizo. Ubwo rero urumva ko niyo mpamvu nawe yavuze ati ngomba gushaka igisubizo cyatuma ibi byose Abanyarwanda bambonyeho bibi bisabira imbabazi.
akavuga ko n'umugabo rero rwose imbabazi yazisabye kandi yizeye ko agomba kubabarirwa n'Abanyarwanda muri rusange, bakamuha imbabazi kuko yarahemutse. Burya umuntu wemera gusaba imbabazi burya nawe ari umuntu w'intwari, aba ari intwari rwose, ntabwo ari buri umwe wapfa gutinyuka ngo asabe imbabazi. Bamwe baravuga ati n'ubundi urwo bankatiye ni urwo, akemera agapfa urwo, ariko kuzisaba wapi? Ariko iyo yaratinyutse aravuga ati njyewe nk'umuntu ushaka gutera imbere udashaka guhera muri gereza, imbabazi ngomba kuzisaba kandi nkareba ko narekurwa nanjye nkasubira mu buzima busanzwe. Kandi koko birumvikana, nta gikuba cyacitse.